Kunziba Radio yacu TV aho muri hose twizere ko umeze neza iki gitondo cyakomeje kugenda kibabera icyumugisha ngo turasuza abakunzi ki Pierre Sport abari mu Rwanda abari hanze yarwo mwese mukomeze kugenda mugubwa neza Uyu munsi turaza kugaruka ku makuru atandukanye akomeza kugenda avugwa mu ikipe ya Lyon Sport Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagize ubutumwa agenera abakunzi ba Lyon Sport nyuma yo kumwifuriza isabukuru nziza Turaza kugaruka kandi ku mugabo cyangwa se umushinga nahe bita Mbirizi Eric uyu nguyu wongeye gutungurana Turakomeza kugenda turebera hamwe uburyo ikipe ya Lyon Sport ikomeje kugenda yitegura indi finali dore ko ekipe ya Lyon Sport bati umukino wose dufite tugomba kufata nka finali ekipe ya Sunrise ngo niyitahiwe turaca no mu bandi bakinnyi b'ikipe ya Lyon Sport bari bafite ibibazo by'imvune aho turakomeza kugenda ducamo tureba uburyo abakinnyi b'ikipe ya Lyon Sport bakomeza kugenda cyangwa se uko imvune zabo zihagaze ese baragaruka ryari uko turavuga kuri Onana turaza kandi kurebera hamwe ku mukinnyi bita Osarue ndetse n'uyu Mbirizi twakomojeho turakomeza kandi kugenda turebera hamwe n'ishimwe Blaise n'abandi bagiye batandukanye dore ko ikipe ya Lyon Sport ifite abari abakinnyi bagera kuri barindwi bose basanzwe babanzamo bari mu bibazo by'imvune turakwanya ibidutera ishema Yarika tugaruke mu kanya rero turebera hamwe amakuru atandukanye akomeza kugenda avugwa muri ikipe ya Mbara uburu n'umweru ari nako dusuza kandi abakunzi b'ikipe ya Lyon Sport bakomeza kugenda batwereka ko turi kumwe gatanu kuri gatanu ubwo reka dusuze naranza yabana kabisa twizere ko irubavu mumeze neza cyane rwose ati Modric ati kabisa ati umbwirira abakina filimi ko mu minsi mike yabana kabisa abakinnyi ba filimi bafite impano zapfukiranywe ko mu minsi mike turi buze kuvugana nabo ubwo siwe gusa kandi reka dusuze n'ibizi Isaac nawe uri rubavu nawe ukomeze kugenda ukubwa neza ndetse na Emerance twizere ko mumeze neza reka dusuze Fiacre nawe twizere ko umeze neza dusuze umuntu wite Kofi Inairobi yabana kabisa nawe twizere ko umeze neza aho muri Kenya mumeze neza reka kandi dusuze Muzungu Noah ndetse n'uwitwa Shalibalo mwese twizere ko mumeze neza uwitwa Sam Seveni yabana kabisa warabuze ariko twizere ko ahuri nawe umeze neza Uwize Jean Bosco twizere ko umeze neza Cedric na Cadet Inyagatare mwese twizere ko umeze neza Solam TV n'abandi mwese mukomeze kugenda mutubwira muti Modric rwose tuba turi kumwe gatanu kuri gatanu uwitwa Joas ndabarinze nawe twizere ko umeze neza yebafana bakunzi mwibuka Gwena guna kwibagirwa uwitwa Nzaramba Ernest na wati rwose Modric tuba turi kumwe gatanu kuri gatanu n'abandi mwese mukurikirana rero yacu TV ebana kabisa mujye mutwandikira ubundi dukomeze kugenda tuca mu butumwa bwanyu ubwo hari uwitwa Chimie Joseph yana yo komeze kugenda tubwira ati Modric tuba turi kumwe n'abandi bagiye batandukanye mwese mukomeze kugenda mugubwa neza reka tugaruke rero turebera hamwe amakuru atandukanye akomeza kugenda avugwa mu ikipe ya Lyon Sport turahera ku mugabo bita Mbirizi Eric Dogora bega mitara bayobora majepfo Na polisi igihugu abona bahamya Ya abenshi murabyibuka ubwo ikipe ya Lyon Sport yatsindaga ekipe ya Espoir ibitego bitatu kuri kimwe uwitwa Mbirizi Eric n'umwe mu bakinnyi baje kugira ikibazo cy'imvune ndetse uyu Mbirizi Eric yaje gusohoka mu kibuga ku munota wa gatandatu uyu nguyu yaramaze gusohoka mu kibuga ubwo yaramaze kuvunika Mbirizi Eric rero umutoza ni ngo Francis Christian abajijwe ibya Mbirizi Eric bamubaza igihe uyu mukinnyi we azagarukira mu kibuga ati ntago ndabimenya neza gusa ndaza kugerageza ku munsi w'ejo cyangwa se ejo hashize ndaba namenye uko bimeze cyangwa se ko ejo bundi ati nzabatangariza ibyo uyu mukinnyi igihe azagarukira mu kibuga niba ku itariki enye ubwo tuzadukina na Sunrise uyu mukinnyi azaba hari uyu mugabo rero nyuma yo kugira gutya agakurikiranwa n'abaganga bati rwose Mbirizi yabaye byiza yabaruhutse iyi mvune ye ikabanza ikoroha ariko Mbirizi yabateye utwatsi ati njye bicyanzanye ni ugukina
Abenshi murabyibuka yuko ekipe ya Rayon Sport ugiye gukina n'ikipe ya Musanze n'ubundi ku mukino wa Made in Rwanda uyu Mbirizi Eric numwe mu bakinnyi bari bitezwe ko batari buze gukina bitewe nuko yari afite ikibazo cy'imvune yari yagize mu myitozo ariko uyu mukinnyi aza kubyanga aravuga ati ngiye rwose nyine ndashaka gukina ati ninde wabwiye ko navunitse ati yego naravunitse atari ko ntahagari imvune ikanganye ku buryo byatuma najya mu kibuga ku munsi wejo rero n'ubundi yongeye gutungurana abwira abantu yuko rwose yumva ameze neza nyamara mu gihe abaganga bo bamubwiye ati bibaye byiza rwose Mbirizi waburuhutse imvunika banza igakira neza ariko uyu mukinnyi abatero twatse ati njye wicyanzanye no gukina ati ndetse umukino Rayon Sports akina muri kipe ya Sunrise aho ngaho ngomba kuba mpabaye Yanamakuru yakomeje kugenda ajya hanze rero y'uyu mukinnyi bita Mbirizi Eric wakomeje rwose kugenda atera abaganga utwatsi ndetse n'abatoza b'ikipe ya Rayon Sports ababwira ati ebana kabisa ati ubu gahunda ni gahunda atahubwo mumbwire match ikurikiye ati nkomeze nkaze umwitozo ati kandi ngomba gukomezanya umwitozo na bagenzi banjye kugira ngo dukomeze kugenda twitegura neza match ya Sunrise kugira ngo turebe ko twakomeza kugenda dutabura amanota 3 kugira ngo tugere ku ntego zacu z'igikombe ati niwe umukino wose tugomba kufata nka final kuki mwumva ko Mbirizi Eric giwe nta kiniyo finale Reka tugaruke ku butumwa bwa Perezida wa Republique Paul Kagame ku munsi wejo yakomeje kugenda yifuriza cyangwa se ashimira abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports abinyujije kuri ministre wa siporo uwo bita Munyangaje Mimosa Olol yagize ati kuri gikundiro abareyo mu izina rya nyakubahwa wa Perezida wa Republique Paul Kagame yantumye kubwira ya reka nsubiremo iyi message neza kugira ngo naza kugira aho nibeshya cyangwa se ibyo nsoma uko bitari yagize ati kuri gikundiro aba Rayon Sports mu izina rya Perezida wa Republique Paul Kagame yantumye kubwira abariyo mwese ko abashimira byimazeyo kubwo ubutumwa bwo kumwifuriza isabukuru nziza y'imyaka 60 y'amavuko ahita tweeting ikipe ya Rayon Sports ndetse na Ferwafa byumvikane ko nyine yabana kabisa twavuga ko ari ibintu byiza cyane ibi kikorwa abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bakoze murabizi rwose bari bafite ifoto ya nyakubahwa Perezida wa Republique bakomeza kugenda bamwifuriza isabukuru nziza y'amavuko nawe rwose ubutumwa bwamugezeho arangije ati reka nshimire abagikundiro cyangwa se abakunzi ba Rayon Sports nk'uko we akunda kuvuga ati aba Rayon Sports mwese rero yabashimiye aho muri abakomeje kugenda mumwifuriza isabukuru nziza y'amavuko rwose muri rusange yashimiye abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports igikorwa cyiza bakomeje kugenda bakora ariko hari undi muntu none waje kugira gutya nawe yandikira ikipe ya Rayon Sports n'umugabo wanditse ngo ni Kigali nziza nabonye rwose kuri Twitter akomeza kugenda atweetinga ekipi ya Rayon Sports ababwira ati ko mwazanye umuntu uzi gufotora ariko turibaza kera ko amafoto twayabonaga kuri Renzo Christophe tukaba tutakibona amafoto afotora tukaba tutakibona amafoto afotora abikwa hehe ubu ni ukomeza kugenda yibaza ati se uyu mukobwa mwazanye ko twako mwakomeje kugenda mutubwira ko ari umufotografe mwiza uje gusimbura Renzo Christophe ariko amafoto afotora ko tutayabona ese mwaba muyashyira muri mize mwaba muyashyira hehe ko tutajye tubona aya mafoto uyu mukobwa afotora ati ese mwaduha ikinyamakuru ashyirwaho kugira ngo tujye tubasha gukurikirana ayo mafoto arangije rwose ahita atwitinga uwitwa Jean Paul Nkurunziza Sadati Munyakazi Ferwafa ati rwose ati abariyo tuba hanze turabangamiwe ntago tujye tubasha rwose kubona aya mafoto cyangwa se ntago tujye tubasha kubona amafoto uburyo ikipe ya Rayon Sports ibimeze uburyo bagenzi bacu muri stade bakomeza kugenda bitwara neza cyangwa se batse umuriro uburyo ayo mafoto batubwira ati uwitwa Perezida wa Republique abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bakomeje kugenda mwifuriza isabukuru nziza ati rwose ukubona ifoto itarenze imwe ati nyamara tuzi ko barafashwe amafoto menshi ati amafoto yo mu kibuga yo rwose kuyabona ni ikibazo kubona na amaxio abagiye ba mu kibuga ati ibyo bikomeza kugenda rwose biba icyangwa se bikomeza kugenda biba iyanga kuko ayo mafoto nago dukomeza kugenda tuyabona abo n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports rero uwo nguwo rwose wibera hanze witwa Kigali nziza wakomeje kugenda atwitinga ikipe ya Rayon Sports ababwira ati nyamara Renzo Christophe ati yaduhaga amafoto agera ku ijana yewe kaduha n'amafoto arenga ku buryo umuntu yabasha kujya gutya wenda akagira agafoto yikura hakabika atari ko kuri ubu ngubu amafoto y'ikipe ya Rayon Sports yarabuze ati nyamara mushatse mwasuzuma neza mu areba niba koko byari bikwiye ko Renzo Christophe iki cyari cyo gihe cye cyo kuba yasezererwa mu ikipe ya Rayon Sports umuriro w'ikirenga mu kurengereza mu ya Rayon Rwanda
tugaruke turebera hamwe n'andi makuru akomeza kugenda avugwa mu ikipe ya Rayon Sport. Murabizi ko umutoza Aringo Francis Christian ku munsi w'ejo bundi ikipe ya Rayon Sport imaze gutsinda ikipe ya Espoir ku cyumweru, yagize atya rwose atungura abantu abwira ati Onana Willy Esombe nawe numwe mu bakinnyi bagomba kugaruka ku itariki enye ubwo ikipe ya Rayon Sport izanikina n'ikipe ya Sunrise. Uyu Willy Esombe Onana ndetse na Rwatubye Abdul Kimoto bagomba kuzaba bari mu kibuga, ati byibuze nizera ko ari bamwe mu bakinnyi bazaba bayikomeje kugenda bagaruka nubwo abandi atari yakamenya iby'imvune zabo uko zihagaze. Gusa ariko nyine ngo byumvikane ko uyu mukinnyi witwa Ona nawe azaba ari mu kibuga ku itariki enye ubwo ikipe ya Rayon Sport izaba yakira Sunrise kuri Stade Jean de Kigali i Nyamirambo ku isaha ya 12:00, ndetse na Rwatubye Abdul kapiteni w'ikipe ya Rayon Sport ngo nawe azaba yagarutse. Byumvikane ko ni igikorwa cyiza kuri ikipe ya Rayon Sport cyangwa se ni inkuru nziza ku bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport bazaba bashe kurekipera abakinnyi babo bagiye batandukanye, ndetse ngo n'uwitwa Blaise Nishimwe uyu nguyu nawe ngo yitezwe ko ku itariki enye azaba ari muzima azaba yagarutse, uretse ko n'ubundi uyu nguyu yasanzwe kinasimbuye kubera ko rwose umugabo witwa Ndekwe Flex nabonye adashaka kurekura n'abandi bagiye batandukanye. Si ibyo gusa ariko kandi yakomeje kugenda akomoza no ku bandi bakinnyi bagiye batandukanye. Uyu mutoza akomeza kugenda avuga ko n'uwitwa Arsene nawe azaba yagarutse. Byumvikane ko abakinnyi benshi ubwo ikipe ya Sport izaba ikina n'ikipe ya Espoir ya Sunrise ku itariki enye, ekipe ya Rayon Sport izaba ikomeje kugenda igarura abakinnyi benshi bagiye batandukanye. N'ikipe ya Rayon Sport uko yatsindaga ikipe ya Espoir ariko byakomeje kugenda bigaragara ko hari icyuho cy'abakinnyi bamwe na bamwe bari kugenda babara mu ikipe ya Rayon Sport, cyane cyane muri bwa buryo ekipi ya Rayon Sport itsinda ikumvika cyangwa se ekipi ya Rayon Sport kwa kundi itsinda ariko yagerageje no gukina umukino mwiza. Byakomeza kugenda bigaragara n'ekipi ya Rayon Sport yakomeje kugenda itsinda ariko kandi nanone itsinda ikipe bisa nkaho rwose Espoir yego yari yaje yakaniye, ubona ari ikipe ifite gahunda nubwo akagozi kaje gucika ku minota 23 ariko n'ekipi ya Rayon Sport n'ubundi yatsinze. Ariko abakunzi bayo bavuga bati iyi kipe twakagombye kuba tuyinyagiye nka 7 dukurikije urwego iriho dukurikije abakinnyi dufite, atari ko nyine nta kundi kuko ikipe ya Rayon Sport yakomeje kugenda ihusha uburyo bwinshi akaba yarabyaje umusaruro. Bati rero ati ari yamahirwe ari nka Onana ntabwo yakomeza kugenda ayatera inyoni, ariyo mpamvu akomeza kugenda avuga ati rwose ati bibaye byiza ekipi ya Rayon Sport ati cyangwa se tuzishimira kubona abakinnyi bagarutse kugira ngo dukomeze kugenda twitegura. Sunrise ni ikipe itoroshye, ni ekipe mu bizi ko yaje i Nyamirambo yakubitira ikipe ya Kiyovu Sport, ni ekipe ikunda kugora ekipi ya Rayon Sport. Murabyibuka ko mbere yuko imanuka yatsinze ikipe ya Rayon Sport iyitsindira kuri Stade Jean de Kigali i Nyamirambo, abenshi barabyibuka babibuka rwose ibitego kimenye Yves yakomeje kugenda atsindisha ikipe ya Rayon Sport. Abenshi bati rwose ati iyi kipe ya Sunrise turayirwaye, ndetse ikipe ni gorogota yagize gutya ihatsindira ikipe ya Rayon Sport. Abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport bati rero rwose iki nicyo gihe cyo kugira ngo natwe twihimure kuri iyi Sunrise. Ati abakinnyi bose nibo bagarutse rero ati iyi ngiyi niyo ntwaro ya mbere tuzaheraho duca akaguru otani nibiri na sarita bambutse Kivu Makenzi na Fuadi wambu. Ariko reka tubone no kubwira abafuza kujya muri groupe nziza cyane, groupe z'icyerekezo uko riyo twifuza yiteguye kubakira iyi munsi ya vuba iraza kuba ari Fan Club. Wifuza kuyigana rero watwandikira kuri 0788 4675 91 ariko na Fan Club yitwa Ijwi ry'Abareyo Senior, aba nabo bafunguye imiryango ku muntu wifuza kubagana ahangaha rwose. Ebana kabisa uce mu gikari cyangwa se unyandikire kuri 0788 4675 91 ubundi twivuganire kubwire uburyo ugomba kujya mu Ijwi ry'Abareyo Senior. Si ibyo gusa ariko na The Blue Family nayo rwose ngo imiryango irafunguye ku bantu rwose bifuza kwigira muri The Blue Family. Namwe twababwira iki, mukomeze kugenda munyandikira, ubu nikomeze kugenda mbageza muri ayo ma groupe cyangwa se ayo ma fan club akomeza kugenda aho ukombe mu ikipe ya Rayon Sport, dore ko kuri ubu ngubu kugira ngo ikipe ya Rayon Sport igere ku ntego zose cyangwa se intego zayo zose nuko buri mukino tugomba kuwufata nka finali. Kugira ngo rero tubashe gukina finali neza nuko abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport twese twakagombye kuba turi mu mwuka umwe. Uko byumvikane ko umukunzi w'ikipe ya Rayon Sport ushaka kujya muri Fan Club cyangwa se iriya groupe yari twifuza, uretse no ku itariki 11/12 nabo bazaba bamaye Fan Club, ubwo nyine ubwo wanyandikira kuri iyo nimero nakomeje kugenda mbaha. Reka dushimire rero abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport batandukanye mu mwakomeje kugenda mutanga ibitekerezo. Abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport mujya gutya mugakora share mu groupe atandukanye kugira ngo abantu bashe kwikurikirana ibiganiro bivugwa ku ikipe ya Rayon Sport, ndetse n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport twavuga ko rwose comments zabo hano zihoraho batubwiye ati Modric turi kumwe kabisa. Ebana kabisa mwese reka tubashimire, iyi ni Rayon Sport TV ngiye ni Modric amakuru ya Rayon Sport nakagaruka. Ciao ciao. Kanyama yayi na kanyande kwere.
Gerari di Dio figli, varai fatta.